twabonye uko mu 1992 ubwoko bw'Imana bwari ku mugabane wa Amerika uko bishwe barabatatanya bikozwe na Christopher Columbus n'abantu be ariko benshi babashe gutoroka bajya mu birwa byegereza Amerika ariho za Bahamas Saint Vincent za Jamaica Trinidad and Tobago n'ibindi birwa byose aho ngona birabura niko byagenze niyo mpamvu baracitse bajya muri ibyo birwa akaba ariho bari uyu munsi batazi abaribo ariko ubwo Yuda amaze kukanguka abandi nabo bazabonaho bakanguke noneho n'icyo cya Israel nini iyo muri Afrika nabo bazahita bakanguka nuko biri kugenda rero intambwe ku ntambwe ariko igihe kiri kugenda gisoza ngo ukuri kujye hanze katurebe rero bamaze kuva i Babuloni yataye imbaraga hahita haza ubwami bw'Abaperisi ubwami bw'Abaperisi umwami w'abami Cyrus ahita abwira ubwoko bw'Imana ngo musubire iwanyu arababwira ati mutahe mubakusenga ubwo Imana mwambaze Imana hagati aho hari ubuhanuzi bwa Kristo yari yarababwiye ko bazubaka urusengero ariko bukazasenywa ku buryo nta tafari rizasigara riri hejuru y'irindi ibyo tubisoma muri Matayo 24:2 ubwo Kristo yababwiraga ati urusengero mubona uko mureba ruzasenywa nta n'itafari rizasigara riri hejuru y'irindi byaje kuba rero abarumu barabikoze noneho muri ubwo buhanuzi Kristo akajya akabwira ati muri Matayo 24:16 abazaba ari Yudeya mwese muzahungire mu misozi iyo misozi yababwiraga rero ni iyihe na Afurika niko byagenze abarumu babatatse baje bava mu majyaruguru noneho bose bahunga bagana epfo mu misozi ya Afurika niko baje muri Afurika nyuma baza kuhava bajya muri Amerika muri 1619 nuko ubwoko bw'Imana bw'Abayuda bwari bwarasigaye bwaje kumanuka kuza muri Afurika noneho bahamara igihe ariko baje kuhavana babajyana muri Amerika nkuko tubisoma mu gutegeka kwa 2:28-38 kandi Uwiteka azagusubirisha muri Egiputa mu Misiri inuge ubwato mu nzira nakubwiye ni ntabwo uzongera kuyibona ukundi Uwiteka arabwiye ati iyo nzira ntabwo uzongera kuyibona ukundi ariko nzabasubizayo uretse wumve rero muzigurirayo n'ababisha banyu ngo mube imbata z'abagabo n'abagore mwe kubona ubagore urumva rero ko ufashe ubuhanuzi bwa Matayo 24:2 Matayo 24:16 gutegeka kuwa 2:28-38 ukareba ibyabaye muri Amerika ukareba bariya abantu bose batataniye muri biriya bihugu no muri biriya birwa nta bundi bwoko byageze bibaho usibye abanyafurika gusa uko bariya abazungu bijyanye muri Israel bakiyita ubwoko bwa Israel ni ibintu twagaragaje ni ibintu tuzongera tugasubiramo ibi byerekana ko uko bahagiye Imana niko izahabavana uko iminsi igenda ishira niko tugiye kubona ukuri kugiye kuza hanze abantu bakamenye uko ibintu byagenze ibimenyetso biri kwiyereka abareba abatabona nabo bazakanza buhoro nzi ko ukuri kuzaganza mu isi yose murakoze rero Imana ikomeze ibarinde Shalom, shalom, shalom.